cyiza no kutakira umutinganyi umva rero ngo nta cyabihagarika kwankundana nawe nuko nakunda n'undi muhungu wese utarigeze umutinganyi ah mukobwa afite umunwa muremure ngo igiye ndakacye ngo naragukunze ngo iki kwambaye ubusago mukobwa zakubwisha nkiye kubwira ati wapi ati nubwo wenda hari benshi bavuga ati ari mu gakiza ati abakobwa bazamugwisha ati ntago bishoboka wenda ndacyari mu gakiza wari gukora iki ari kwiyahura wari sure aya ni umuntu njya kuvugisha mukagira ngo aranyereye tu kagira ngo bizatabitekerejeho ariko nanone abakobwa rwose bacunge neza bagende gake ngira icyo babwira Gasaro TV Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze muherereye impande n'impande ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe no utarayikora uyu niwe mwanya mwiza ngo yikore ubu ni ibiganiro byiza Gasaro TV tukugezaho mwese mudu ibitekerezo byo byiza muri comment aho muherereye hose Imana y'umugisha uyu munsi rero tubafite umutumirwa n'umutumirwa benshi muzi aho muri comment mwagiye muvuga ati uyu mukobwa muzamugarure yongera tuganirize tujye kuganira nawe byinshi bitandukanye aho yamenyekanye nk'umukunzi wa Yike tubahaye ikaze murakoze cyane amakuru y'iminsi amakuru ni meza turashimye Imana ya hanyuma watangira wibwira abagukurikiye kuri Gasaro TV murakoze cyane abatanzi nitwa Aline Wase ariko abenshi banzi nk'umushere wa Yike hanyuma Aline uyu munsi rwose ndabona urishimye uri guseka ni iyihe mpamvu itumye wishima cyane Urya umuntu abafite impamvu nyinshi zo kwishima ako cyane cyane ifite yuzi ko ufite umuntu kuba hafi wa muntu byuka kubaza ko aramutse ajya kujya bakakwifuriza ijoro ryiza yego hanyuma wenda ubushize twakoranye ikiganiro aho benshi bambwiye ati turashaka kumenya byinshi bitandukanye kuri uyu mukobwa aho wenda nyuze amaso muri comment nako ntaranazigeraho hari comment wasomye ikagushimisha ibyo ari byo byose wazinyujijemo amaso arasibonye ni nk'icyo kintu cyagushimishije mu byo wasomye icyo cyanshimishije cyane nuko abantu benshi nyine badushigikiye ko gatikuraje uzamufashe nyine abantu benshi akambwira ko ngomba kumuba hafi kugira ngo ataziye wenda akaba yasubira inyuma byanteye imbaraga nyinshi cyane mbona ko ari abantu kwera babashigikiye Hanyuma hari izindi comment wenda ndagusomera zimwe muri izi ngizi aho umuntu yavuze ati uyu mukobwa nubwo avuze ko ari mu mwuka cyangwa se asenga ariko ndabona yaje kugwisha Yige bitewe n'imyambarire ye comment narayibonye ndaseka cyane kubera icyo gusekeje seka ndavuga ariko kukubabaza aya ni umuntu njya kuvugisha mukagira ngo aranyereye tu kagira ngo bizatabitekerejeho kuko imyambarire cyangwa ibigaragara hanze ntaho biba bihuriye n'imwuka cyangwa ibikurimo imbere ndetse nta bapasiteri bazi basamba n'abanywa inzoga bakora ibiki byose ariko sitira akaza kakubwira izo gafashwa ndumva ari ibintu by'imyambarire ntaho bihuriye aho ari nk'abandi bavuga ngo gahoga irazagwa mu muriro kandi ariho bazamutanga bakajya myije rumva ntago ari byiza nyine ku muntu tu adjudging undi muntu kwiye imyambarire cyangwa ibyo amubonaho ntago ari byiza rwose reba ku mutima wari ibikorwa bye kuko nawe ushobora kubwira gutyo ushobora gusanga nawe turi perfect ugasanga ni wowe wambara ibirenze ibyo nambara so ra muntu nawe nanze kumuvuga hano ku izina ariko pay attention ariko wanze byarakurakaje cyane pe ntabwo byandakaje cyane byaransekeje kubera nambabaza gakeye kuko umuntu kwifata akajudging undi muntu ni ikintu kiba giteye asiki umuntu nyine tumufata ko nta bwenge butekereza neza bafite yes wenda hari n'abandi banditse comment bakakubwira ati ni iki kintu wenda wagendeyeho Yige mujya mu rukundo ati cyane ko wenda Yige yarazwi nk'umusore w'umutinganyi atari kuno mukobwa afashe pena aravuze ati Yige tujye kujya mu rukundo ati ni iki kintu byagukururiye nyine kuvuga ngo kubera umutinganyi uramwemereye mujye mu rukundo wowe nawe urakoze mbaje ikibazo cyiza cyane burya ibintu byose iyo ugiye gukunda n'umuntu cyangwa umenye n'umuntu ntago wita kuhahise ahubwo reba ibi haba iba muri kumwe
kwa we yarafashe umwanzuro akavuga ngo arahindutse kandi akaba yarakeneye umuntu umuba hafi avuga reka mbe mpari ntabwo ibyo byanshi intege cyangwa ngo bitume ntekereza kuhahise ahubwo kuhahise bintera imbaraga zo kuba nakomeza nka mahafi kugira ngo ataziheba cyangwa kumva ashaka gusubira muri bya bindi urumva ari byo bintu ngo batinganye imbaraga imbaraga yarahindutse nyina bawe undi muntu nk'abandi bose ni nkuko nakundana runaka cyangwa runaka byo kwa mutinganye nta hantu babihuriye rwose ni umwanya dufitanye ubungubu Yesu urakoze cyane uravuze ati ni umwanya dufitanye ubungubu nyuma ya cyagihe nimba atari ibanga umubano wawe n'umuntu bitege uhagaze gute Yesukari kabisa birihoti wambwiye mu kanya kashize ati kuba umuntu yabyuka kubwa ati ijoro ryiza cyangwa se ati sorry bonjour ati ni ibintu bindi nyine cyane kwenda tubwa ko namukunze ufite ubu yisaha ubona hahise yayigenewe ndi kubibaza nibura ya mudu yo kuyakunda umukobwa koko ayifite shaka no bazi gukunda cyane sure dihoret no bazi gukunda cyane kurusha abandi kuko nimba ashaka kuba hafi mu gihe cyose umukeneye akaba hari nawe jya ukeneye ukabuhari nta kintu cyakirenze icyo ngicyo kuko aguha ibyishimo nawe ukamuha ibindi iminsi ikicuma nyine ukabona isi irakuryoheye mbese muri make kuva nabonana nawe isi ni butamu kabisa wumva mbese uryohewe cyane urumva bitanarangira uyu munsi ugiye urangiye mba numva agahinda kanyishe urumva utarangira niba atari ibanga se niba muvugana nka kangahe ku munsi ku munsi biterwa n'umwanya ubuhari kuko nk'iyo mfite akazi kavugana mu gitondo saa sita na nimugoroba ngiye kuryama wenda bitewe n'umunaniro umuntu aba yirirwa ko mfite umwanya dufata nk'amasaha ane tuganira ubwo se riba atari ba galine muba muri kuvuga icyo amasaha ane koko ibyo ni ibanga ryacu ngiye kumena ibanga waba ugiye kumena ibanga tuganira nyine ibintu bibyaho bisanzwe tubazanya amakuru tukagirana inama ubuzima bwa buri munsi wenda twakoze icyumweru gishize turi ku itariki ibyo byose icyumweru cyaciyemo mwari mwajyana gusenga cyangwa se umwanya ntabwo murawugira ku cyumweru cyane twajyanye mu materaniro ku wa kabiri twajyanye muri nibature urumva iyo tuvuganye mu gitondo nk'ibyuka cyangwa akibyuka dusengera umunsi kugiye kugenda nimugoroba tugasenga dushima Imana actually turasenga cyane kandi gusenga ntago ari ugujyana mu rusengero buri munsi cyangwa ngo heheme muri kumwe mukururana cyangwa nuko imitima ibiri hamwe ugasenga hanyuma ari wenda ni intambwe nziza cyane uri gutera kuba uri kumufasha kuba yava mu byo yari arimo cyane kwenda warambwiye ati njye namukunze kubera ko yemeye kwerura akaba yava mu butinganyi akavuga ati noneho mfashe indi nzira ariko njye njya mbona amakomenti menshi cyane wenda n'abakozi b'agasaro barabiza abakobwa benshi cyane bavuga ati ige natwe turamukunda muzaduhuze iyo ubonye nk'abantu bose bakunda yige kuriya ati ni umusore mwiza ni umusore useka neza cyane ko burya wenda ibyo mukanya wambwiraga atari ikiganiro nabonye ati umukobwa amutera imitoma numva ndafushye kugeza iyi saha ubonye komenti nka ziriya uri gukunda nege kukabona nibwo abakobwa nabo bari kumukunda cyane wowe bumva umeze gute muri wowe sha mwari igihe ubibona nka biriya biganiro bikakubabazamo gakeya ariko nanone abakobwa rwose bacunge neza bagende gake ngira icyo ubabwira babandi nyaha kuko ariho nabonye ari kuntuka ashaka guhita ashyira komenti ngo natukanye ugasanga nshyize kuri rubanda ngize imuhaye gasopa ariko gusa nyine bagende gake cyane bitonde bari abakobwa ni ukuvuga ngo ku mukunzi wawe bagenze gake hari undi wanditse komenti ati ndashaka uzambarize Aline ajye gukunda umuntu bita yiga ati wagendeye kuki cyo nakivuze agendeye nyine ko yemeye guhinduka kandi muri make icyo natekereje yashatse kuvuga ni nka physical appearance niko ntekereza sha physical appearance ntabwo nayitayeho cyane kuko ujye kwita kuri physical appearance sha ntabwo wakunda umuntu pe kundi kimurimo ukamukundira we ukwari apane byo mubonaho ndumva ngo abarirwa rukundo nyarwo byo mubonaho buse mbwiye ngo namukundiye amaso cyangwa namukundiye nkuko yavuze aseka neza ejo agakora accident akavamo amenyo ubona abanyemukunze se ibyo namukundiye
ndavuga turovera ofisi kwa parents mbi ntago nabigendeyo cyane. Ni kuvuga ngo wagendewe ndakuba yarahindutse akabundi bintu mushya. Ari muri we nyine imyanzuro afashe kuba ari uwo ari we uyu munsi. Niyo mpamvu namukunze. None se ko numva wenda uramubonana n'abandi bakobwa wenda mu biganiro cyangwa se ukabona amakomenti turamukunda turamukunda ukumva urafushya aho ngaho zabishobora. Ara abashaka kurya hitisha. Abashaka hita igihe cyabo kizagera. Igihe kizagera amazi n'umuriro ahita abafungira. Sure. Ubu ni ukuvuga ngo nawe hari igihe kizagira ukaba nk'aba bakobwa ati ni ibintu byo gukorana ibiganiro n'abakobwa ati none mbigukuyeho burundu. Ujya ntabwo namubuza ndyaterwa n'ibiganiro ibyari byo. Ese nk'ubu dufite urugero bishobora kuzagera kure tugafata gahunda kuba twabana. Ubu nka sebuka abonye ko hari ibiganiro n'abandi bakobwa ntabwo bakimpaye umugeni. Ubu ni mpamvu babwiye abakobwa bose akanya gato gato bafite bagakoresha hakiri kare da. Hakiri kare yakibona. N'iminsi barirwa ku ntoki. Sure. Cyane rwose. Bikagenda mukakora ubukwe se? Huye mbaza byinshi. Ndiyorere. Nyine hiti bashaka bakarayibonye bajya kumwandika ngo aramukunda bamukunze nkandi se. Kuki atayimubwiye mbere. Hanyuma se ukibona kira kigaro cyane inshoro. Ige wamubwiye iki? Ya nakibonye ariko sibyo ko nambere ko gisohoka yarabimbwiye nabimbwira ndamubwiye it's okay narumva nakibonye ntabwo ari ibintu byantunguye cyane nubwo haje amakarana ko gufuha gatoya ndababara ariko ubwo nabyiteho cyane kuko ndamwizera nga ni ikiganiro biraho bisanzwe umva ntabwo nari kubitindaho. Ya hanyuma wenda ndabona ari uri umukobwa mwiza black rwose nkuko mu kopeo yakubwiye ati useka neza wenda kugeza iyi saha hari abantu bari kigufiteho gahunda bavuga ati Aline turagukunda gutyo ntago byabura kuko ntago uri umukobwa mubi abo bantu iyi saha iyo baje wenda ubasha kuvuga ati mfite umukunzi cyangwa se bose urabakira uzacuzinga wenda nyuma urakiga ku muntu bitayike ubaje gutyo mpita nibuka ejo bundi ndi kwicati tu mbona umuntu kwa nyine nsiko turi inshuti bisanzwe ngo ndabona batwitse gute se mbona ka kajoma kagatinganya ntambwira uhese ngo iga mbwaye ntabwo ari umutinganya ariko ngo kandi ngo muzi kuti mbwaye nyine ibyo nibyo hahise nge ntabwo mbimuziho nzi ko ubu ngo ari umuntu muzima umva nyine atangiye kuntuka ngo zicuza ibikindi ngase kucyo ntege iminsi ngo yango nago nyine ngo nashatse kubikubwira ko ngukunda ngo mbura umwanya ukajya unye mu mwanya ngo yikorera akaraga ngo ukaraje akazakubabaza mbwanye ntabwo ari uwanjye uraniwe wanjye urumva abantu benshi nyine baragenda babimbwira benshi bakanca intege bakambwira nabi ariko mbabwira ko hari ya icyo nicyo kintu ahubwo nari ngiye kukubaza wagira ngo wabibonaga hari igihe umuntu akora ikintu nka kiriya abantu bakaba batekereza ko yasaze cyangwa se wenda yahubutse cyangwa se ari gutwika ndatangirira kuri a hari abantu wenda bakuzi bavukubwiye ataline biriya uri gutwika nicyo kintu wababwira kano kanya cha nabaseka cyane nabaseka pe kuko gutwika se niki ndemba mvuga ibiri liyo bindimo urumva ahubwo wowe ushaka gutwika ubwonko bwabo bitekereza gutyo bari gutwika ubwonko bwe kwabatekereza ibidahari ndemba naguhaye kuri kwanjye bindi ahubwo wowe ugashaka gutekereza ibindi nshaka kumena amazi mu bwonko bwawe. Hanyuma be hari ba bantu wenda baguhaye comment nyinshi harimo famiye yawe inshuti zawe ndetse n'aba bantu muturanye gutyo gutyo byo byose ikiganiro kimaze kurebwa n'abantu benshi cyane. Ndashaka kumbwire comment ba bantu bagiye baguha nyine ba bantu muri rusange bakubwiraga dese wowe wasaze byakinze biti ndashaka kume gatoya mbese ishusho ya wa munsi ikiganiro gisohoka babona uri kuvuga ati tugiye mu rukundo muyiye mukanahubirana wa mse kigano gisohoka hari umuntu afashe telefone yanjye muri famito urana notification kunoza hejuru abarabibonye kigano cyose arakidebonye ntaranakibona avuze ntara sitakoza byataye numva famine bari kumamagara ngo ibyo ni ibiki urimo ibiki se nakoze hinge bamwe ngo ntabyo uzise nyine bamwe agacisha mu migani bintu byinshi nyine bakenda bambwiye bantuka ibyo bintu urimo ntabwo ari byiza ngo kari agasore ngo ntanubwo twakemera ibiki agahita ahubwo mwega mufite ibyanyu murimo kumwemera se n'ibiki ko ari njye wamwemeye uzamureke njye naramwemeye nyine umva ntabwo mpura n'ibintu byinshi by'urucantege ariko burya ntakibaho nta mpamvu imana duhuje ibizi ya tuzagera kure hanyuma iyi saha hari umuntu ufite ibyo byose ntabwo ndibukubaze wenda ukunda baramutse bakubwiye ati
deka yige byo byose kuba byagenze kure no kwa mukundaga bakamukubuza ati mureke wabyifata mu gute sha byagora nakitse ari imana imumbujije umwana w'umuntu no bitekereza bisubiza iyo yabikuye uyeri wa muntu nyine ukuba hafi kuko umva nkubwire umuntu ukuba hafi niyo yaba ari inshuti yawe magara akuba hafi cyangwa akakwemera ukuri so umuntu uzaza kumbangamira ku mahitamo yanjye azagiye kumbangamira ntabwo azakimbaye hafi ahubwo yakicara akambwira ati bigendemo gutya aho mbona biri ngombwa kuko burya umuntu avuga ngo umuntu akugira inama ukifatira umwanzuro urumva aragiye kumumbuza atambwira atabwo yigendera ntabwo ubungubu izi saha nta muntu amumbuza ngo bikunde sure ndumva waramaramaje naje nje umusirikare ariko ubanza koko yiga umukunda Adine ndamukunda cyane pe cyane none se uba wumva byibuze ahazaza hawe wenda abantu turapanga ariko n'Imana ifite imipango yayo cyangwa se imigambi yayo biramutse bibaye ngumbwa ko byagera kuri ya level mwakora ubukwe wabyemera niruka none se ali isi yose yararibimenye sure wenda iyi gari kureba ikiganiro cya hano turi gukora aka kanya rwose ku isaha 8 gira ikintu umubwira mu munota wose umwanya ni wawe ikintu namubwira bimubwira ariba ari bubibwira ati ikintu nakubwira ikintu nakubwira rero ni kimwe kuri isi intambara turimo ni intambara igoranye cyane kandi urugendo ni rurerure so ni njye na tugomba kurwana nibyo byose bigenda biza ari abantu bese buri kimwe cyose gishaka kudutandukanya tugomba kumenya ko tugomba kukirinda tugafatanya tugaterana ingabo mu bitugu niko bavuga kandi nzi ko nawe ndamwizeye nzi ko azabikurikiza ntacyabatandukanya hanyuma Sali wenda hari igihe umuntu aterwa ipfunwe no kuba ari mu rukundo n'uyu muntu cyane ko burya abakobwa cyangwa se kamvuga igitsina gore muri rusange turi abantu bagira intege nkeya nari igihe wenda nk'iyo uri kugenda mu muhanda y'isaha ibyo byose hari abantu muhura nari igihe uba wumva ufite nk'ipfunwe bakavuga ati wenda uriya mukobwa ni umukopine w'uwahoze ari umutinganyi wowe wumva muri wowe umeze mu gute mu mutima wawe mbese uko uba wumva bifeelinga shabara umunyarwanda wavuze neza ngo ni wita ku nyoni zose ziri kuvuka zitera amabuye ntaho uzagera urumva ari abantu bose bari kuvuga ubitayeho nawe ugiye kuba inyoni nko kubona umusaza asaze nawe ukamusara inyuma uwo ngo nyine nzacaho avuge nzamureka azakomeza avuge ko ntabwo azakurikira mu mutima wanjye cyangwa ahindure ibiri mu bitekerezo byanjye uwo ngo azaba ari guta umwanya w'ubusa nuvo ntabwo ari ibyo byancinege cyangwa mbyiteho cyane bafata nk'imburamukoro babuze icyo bakora mba mbahaye akazi nyine twari abaremeye twabahaye akazi mwatumye bavuga bari barabuze icyo bavuga twari abaremeye none Sali nimba atari ibanga kugeza iyi saha uza mu kiganiro wenda gutungura umuntu bitayige byari bimaze nk'igihe kingana gute byibuze uvuga ati mutekereje kuba njye nawe twajya muri relationship uza bwa mbere ikindi kibazo ntabwo waje ufite ubwoba tese ubu ndamutse mbimubwiye akamakanira burya rero iyo ujya gukora ikintu wizera impande ebyiri negative side na positive side nabitekerejeho ariko ntabwo nigeze mbiha amahirwe menshi nabuze aho gihe ikintu kimeze kindwaniremo reka nkimubwire wagifata uko abyumva byibuze namakanira avuga ati byaranze nzategereze wenda nanjye nshobora kuzabona uwundi ako barabyemeye ibintu byiza byanjye byanshimisha kuko byanduhuye umutwaro nari mfite mva kandi ko narabitekerejeho kugira ngo ndamukunze byantwaye igihe kinini pe ariko numva koko umutima niyo mahitamo hise nyine hanyuma Sali uraje wenda nkakuriya mu kiganiro uramutunguye araguhakanije nk'iyakubwira ati wapi ati nubwo wenda hari benshi bavuga ati ari mu gakiza ati abakobwa bazamugwisha ati ntabwo bishoboka wenda ndacyari mu gakiza wari gukora iki ari kwiyahura wari sure ari kwiyahura pe byanyabyo kuko akiretse wenda yari kuvuga ngo nabimubwiye kuri telefone cyangwa ntamubonye ariko kwa namubonye gutya visa vi
urukundo rwese rwiyongera renge intera bara makanira shaka byakira byari kongora pe ariko this banze ukundo kwisekera cyane cha ndabikunda none se ubumva nka igi ari nkire ko sa yagukorera ikaba rya kubabaza rika tuma nibura ufata iminsi yawe ibiri utaragira guseka cyangwa se wumva muri wowe mbese ubuzima bwa gushariri cyane ko burya tugitanye gukora ikiganiro nabonye ikigano cyarangiye useka n'uyu munsi nabonye gitangira useka tujye no kugisoza useka umva we Nelson ya ikintu mbona twaza nshiye inyuma nta mpamvu cyima nta mpamvu rwose pa sinzi ko nabyakira ya kubabaza none se hari ikintu wavuze wenda ngo kwiyahura bumva urukundo kundi umuntu rwatuma wiyahura ubwo se kucyenda mutabyumvikana umubwira ibyo wanga umubwira ati kiniki kiniki ntuzagikore cyane ko burya no yemeye ko mugiye gufatanya urugendo rw'ubuzima cyo kwiyahura na wambaje ngo aramutse yabyanga yeah sinzi ko nayo kubyakira ariko ubu ngubu nizera ko ibintu byose bipfira mu kuganira kandi bigakira mu kuganira Nama apa mungkin gua cuci ni mana mampu? Ya goran. Hanya mak uji zi sah. Wenda hari step jijer mukobwa kavugati tu jize ku yindi step ya kabir. Step mana u yumusi ni ya kopinage nda cek. In step ya kabir ibaru wenda gufatu mungu kavugati mujanyo kumere kumurijango. Uba umpa hari je chiza jira lunaka ukabu afatayige wahozaru mutinganyi. Ukaba wamujyana mu muryango wawe ati dore umukwe n'uyu cyangwa se mwebwe muzabikora ukwanyu uko mubyumva ya iki step njabone zagera ikiza nuko atakiri umutinganye bamva robo ngo nta cyabihagarika kwa nkundana nawe nuko nakundana undi mungu utarigeza umutinganye ko yarahindutse muri we imico ubutinganye kize ku ruhande ngo ntabwo akiri umutinganye umujyanye se wenda muryango wawe ukamwanga Bitsya gusubiza. Umuryango samwanga rewe bazabana nawe. Oya ntagusubize kushobora kujyana umuntu wenda akubwa ati mwana wacu ati uyu muhungu rwose turabona ari ukuntu bukurikije wenda amagambo y'abantu cyangwa se amateka y'ukuntu babaza umuntu ati uyu muntu ari umutinganyi biki bakaba bakujya mu matwi cyane ko burya nawe wivugiye ati abantu bakomeje kunca intege bambwira ati uriya muhungu biki nibibi nibi. Burya rero umuntu kuva bigeze kuri iyo etape hari byinshi namuzo naba nzi ibyiza bibye n'ibibi byiza kandi afite ukuntu mbisupporting urumva rero umuryango byanze kandi njye muri njye numva umutima wanjye ari we ushaka ngomba kubana nawe pe ndakubwiza kuri umuryango ntabwo nawe ubitaho twakicara nk'abantu bakuru bambwira ati raba nibaze bimeze kwihana gutyo twishakira igisubizo cyane ko uri majeri none sali kugeza iyi saha wenda wambwiye ati tujya gusenga uba wumva ubuzima mugiye kubamo hari ubuzima wenda ubushobora gukundana n'umuntu ariko cya kintu yari arimo ntubashe kuvuga ngo ndamukuruye mujyanye mu yindi nzira neza yigiye mu byanyabyo by'ukuri hari igihe uba wumva kuko kizagera ukavuga ati cya kintu burundu nabyo bisigisige birashize burundu kubera ko ari umuntu witwa Rine ubifitemo uri kubigiramo uruhare Shaburya rero ntacyo urukundo rutakora kandi ikintu cyose ushaka umuntu agera kure wirinda kumuforcing gake gake ko mugenda mumenyana yambwiye ati nyamara ibi ntabwo ari byiza ukagenda umwereka inzira nzima arayikurikiza cyo ni ukumushyiraho pressure cyo kumusakuriza ibyo rero ndabyizeye ijana ku ijana ko bizajya bw'abantu akajya mubona akamuyoberwa wanamubwira ko byigeze kubaho bakabihakana kuko ndabamubona yego ndabyemeye hanyuma uyu munsi wenda kuki wahisemo kuvuga ati reka nze nambaye isarubeti baraza wenda kudufasha cameraman aze kwitwereka ubushize waje ngo wambaye akantu kagufi ariko wenda muri komenti nubwo atari nyinshi ariko nkeya zirimo bavuze ati uyu mukobwa rwose yaje kugwisha yige Sawa koko kase bateye comment. Mana aje kumubisha nyine. Igihe cyose nabukoga ga supporting undi. Kuko nyambare ntaho bihuriye pe. Nta na gato. Kugize isi bango nako bwateye comment. Narazibonye rika. Hari uwitwa ngo nimba ari ni Anita ndera. Ndaza gusubira ubutanza bikubwira. Ah mukobwa afite umunwa muremure.
ngo igiye ndakakenge naragukunze ngo iki kwambaye ubusago mukoga zakubwisha urase umunarafu hakanabyereka aza twaze gake cyagashaka gasaro babwira bamukora ubuvugizi kuko muri make wowe ubona benshi barabitewe no gufuha nore babitewe no gufu kuko ntago imyambaro y'umuntu ugomba kwita ngo judging kuko ushobora gusanga nawe ubivuga gutyo nowe urenze byanjye yeah rimwe sagira mudu ye nshaka kubyuka umunsi numva nshaka kwambara akantu kagufi nshaka kwambara ikintu kirekire ako umutima wanjye agakiranuka hanyuma li mu minsi yose mumaranye hari akantu yagukoreye agashya cyangwa se agakoryo niko tujya tubyita kakagusetsa ni nk'akahe kantu kagusekeje kakansekeje kananshimisha ariko twari turi kumwe turi gutaha tuvuye gusenga none abantu barahagaranye bose basakuza ngo yige iki ahagaranye narabareba arikomereza ahita yambara amera nk'umuntu wambaye ekuteri none abenshi ntayo nuva uri kunkurura imyenda muvuga guhagara tukubaze se mwese urira niwe ntibyansekeje ahita nkurura nkwisha abara n'umujinya mwinshi yaransekeje nyine mbona ari fani cyane hanyuma yigahorana udukoryo mujya gusenga nta kantu yo gukorera ngo kakagusetsa noneho utalomba sukari yavuyeho notalomba cumvi iyo akakubwiye se ntabwo uhite wibuka wenda icya kiganiro ndaseka cyane ndaseka yigaragura rwose pe ni umuntu uhorana udushya twinshi cyane pe nawe mubanye wabimenye kuko agera amagambo se byakura hanyuma ali hari ahahise h'umuntu aba yicuza ni icyo kintu wicuza ahahise hawe ahisantina nicuza sha rero mbere sinjya mbyibuka cyane ko byinshi banarabyibagiwe nicuza cyahise nuko nigeze kumwira ngo arankunda ndamwiha nyine ndashikasaga ikintu musubize ndamwiha nyine abona ko aramuciye amazi arambwatse kuki ubikoze ndamwihorera ndamwira ntacyo mfite nakubwira nigendera nyine buda mbyicuza ko iyo nza kumuha umwanya nkumva ikimurimo byibuze nari ko yari nawe kugenda ituje ko iyo mpakanina neza yari kugenda atuje nta kibazo nyine aticutse impamvu yabimbwiye hanyuma akandi kabazo ndatusa n'abagana ku musozo w'ikiganiro hari ahantu wumva wowe na yiga ushaka ko muzagera niyo uvuga ati iyi saha nicaye hano ko ndumva nifuza ko ibintu byacu byageraho ibintu byacu rero njya nifuza ko byazafata izi indi ntera ko bukeye nuko byije tukazasazana tukazagera kumwe ka nyuma tukiri kumwe rwose none se ubushize bavuze ati ari impano nzamuzanira iyo mpano kuko niyo mpano uzamuzanira nanjye zaba impari iyo mpano narayimuhaye ahubwo we nagaruka azayibereka nawe yumva bishaka hanyuma agira ikintu umubwira ndabizi iki kiganiro azakireba namubwira uko mukunda cyane kandi turiya dukobwa tugenda twikururaho tazatuma shitani izamuka umuntu usenga shitani uzayitsinda ariko turi abantu hariya shitani ariko ashaka kumuha nahise ubwo nta muntu ari kumusoma shitani si itizamuka bwaba bose rero ujye bakatira bagendere kure ahubwo hari niba ushaka kukubwisha bavuga ngo nibyo ushaka kumubwisha ese ubona ko afite imico y'abahungu none muri iyi minsi wenda njye dukorana ikiganiro mbona hari impinduka ariko wenda wowe niwe usigaye waramwegereje impinduka irahari irahari nini cyane kuko imyambarire asigaye yambara igihungu n'ingendo arayihinduye agenda kijama bizaza n'ibindi byose hanyuma rero Aline ni ukuri wakoze cyane ku mwanya duhaye kandi rwose ribiri imbere muzadutumire dore agasaro twarabaremeye urakoze cyane tuzabatumire Gasaro TV.